nyakubahwa perezida wa repubulika akarasi kari imbere yanyu kagizwe n'abajyaga b'abafisiye bato muri polisi y'u rwanda, amasibo abaherekeje, itsinda ry'ibendera n'itsinda rya muzika rya polisi y'u rwanda. Akarasi kari masibo 10 ahagaze 87 ifunguye, twiteguye kugenzurwa nama. Nitwa Chief Superintendent of Police Jean Pierre Kanubahire, umuyobozi w'akarasisi. Nyakubahwa perezida wa repubulika. Perezida wa repubulika, itsinda rya muzika rya polisi y'u Rwanda riyobowe na Superintendent of Police Ernest Harerimana.
isibo ya gatanu iyobowe na Musakade Boaz Castro na Musakade Patrick Sanzinez. isibo ya gatandatu nayo ifitemo umunyeshuri umwe isibo ya karindwi iyobowe na Musakade Kunzi na Musakade isibo ya mbere iherekeje iyobowe na Musakade isibo ya kabiri iherekeje akarasisi iyobowe na Musakade Vianney Hagenimana na Musakade Amand Delphin Tika. Maret Arsen ni Chief Zani ni Chiefra Ernest.
Nyakubahwa Perezida wa Repubulika muherekejwe n'umuyobozi w'ishuri twabasabaga kwigira imbere mugashimira aba banyeshuri bahize abandi mukabashyikiriza n'ibihembo bagenewe. Uyu munyeshuri mwiza mu baturutse Seychelles ni Officer Cadet Nicolette Marie. Yego inshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop noneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura ribona harimo numero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire kara kujyana mu iduka ngo pi